cyambere karandinda ikindi kagatuma ndinda na mugenzi wanjye kuba twakwanduzanya batubwiye ko gakoreshwa kuva ku munsi umwe kugeza ku minsi itanu kandi ukagafura nanone mu minsi itanu kakaba gataye agaciro Isasa bari minota 25 z'ijoro ndi mu isoko rirangurizwamo ibiribwa higanjemo imbuto n'imboga ndetse n'ibindi bitandukanye akaba ari mu cyahoze ari ikigo giterwa imodoka zitwara abagenzi bajyaga mu bice bitandukanye ni isoko ryitabirwa n'abantu baturutse imihanda yose abo baba baje gucuruza abandi baje kurangura hakurikijwe amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya coronavirus aho hagati y'umuntu n'undi bisabwa ko agomba kuba harimo metero nubwo ahangaha ari hafi ya nabyo barimo gukangurirwa gukoresha udupfukamunwa twa Made in Rwanda ducuruzwa na kampani ya Oresido Business Group bamwe mu baturage kugeza kuri ubu ntago bari bumva impamvu yo kugura utudupfukamunwa ngo mu gihe bafite utwo bari basanganywe niba uguze agapfukamunwa muri farumasi kemewe nk'ako wambaye Kubera iki twebwe mwatugeza ngaha nyabugogo mukavani tugura kandi gapfukamo ese ni ibiryo twa tugurira abana niba kemewe kuki bo bakambaye buri munsi twa twinjira ngaha tugura gapfukamunwa mwagiye mutwihangana mukatubabarira muraturenganya buri gihe muraturenganya uko winjiye wavuye muri farumasi uguza gapfukamunwa ugeza aha ngaha uguza gapfukamunwa muri farumasi uge mutubabarire cyane buri soko sifite gapfukamunwa tuzatugurira Kumva mwajya mutureka agaciro farumasi nazo zifite ubupfukamunwa tuba twaraziguzemo ntabwo tuzatugura ubupfukamunwa kuko tugeze mu masoko isoko tugeze mu tugura ubupfukamunwa ko tubona ko wambaye ari Made in Rwanda n'ubusanzwe nako bamaye hariya kandi nari nambaye nk'ako wambaye bakanguyemo barakajugura ako wari wambaye warukamara ngiye kingana iki nakaguze ejo mukagurisha nibura 200 aba ni abashoramari natwe dushoye amaboko yacu kugira ngo tuyabahese nk'iyo ufite igihumbi uvuga ati igihumbi nje kukiguramo imboga ubusubi uzafata igihumbi uguremo agapfukamunwa kasenye usigarane senye senye uzayagura imboga ko bajye bashyira mu gaciro senye uzaza kuyagura imboga ubundi akamaro k'agapfukamunwa uragasobanukiwe andashaka kugira ngo ubanze umbwire akapfukamunwa akamaro kako urakazi ndakazi nakakuri nako kwirinda kwirinda coronavirus nta nubwo akambarwa aho ngaho none wakunga kwambaye ukamara ngiye kingana iki nge nakaguze ejo ubwo nuko ukamaranye amasangahe 18 ararenga 28 nta nubwo urumva ubwirinzi bugihari Ega bakakugurisha buri mwanya kakwambaye kagura 1500 karaka kagura 500 kuki uba kukakugurisha kandi ari ukugira ngo ushyire ubuzima bwa udashyire ubuzima bwawe mu kaga ubifate nk'uguhemukira icyo bita kuguhemukira ni iki Nubu nshobora kukagura hano kano kwa senyi sanagera mu rindi soko bakakanga kugaragira inyungu z'abaturage bareka kwirwa we ni uruganda barashoje Kese ni twa modu kwa mwana tuza kwinjira kubiri. Ruko ubuse wawo na amafaranga wiri gujugunya ukugeza ku isoko ngo gure ngo ibintu byenu. Ibyambe wo nibi. Nubwo aba bavuga ibi ndetse bagashyira amajwi yabo ejuru bamwe mu baturage bamaze gusobanukirwa icyiza cy'utu dupfukamunwa ngo dore ko tunujuje ubuziranenge icyiza cyayo karerwa mu Rwanda kararamba naga ari nk'utu twayizaje ni kukoresha umunsi umwe kandi ushaka gukoresha mu byumweru bibiri ariko kano gasanzwe kadakorerwa mu Rwanda gakoreshwa umunsi umwe cyangwa se ibiri kano rero kararamba kandi karizewe that's a Made in Rwanda naje kurangura amashu kuko no mu maradiyo bagenda babivuga bityo tuza akamaro kako akamaro kako ni akahe katurinda ikwirakwiza rya korona binyuze mu mivugire kugira ngo tutanduzanya tuvuga niko katurinda cyangwa guhumeka icyiza cy'akagapfukamunwa ka Made in Rwanda by'umwihariko kuri wowe ni iki icya mbere karandinda ikindi kagatuma ndinda na mugenzi wanjye kuba twakwanduzanya batubwiye ko gakoreshwa kuva ku munsi umwe kugeza ku minsi itanu kandi ukagafura nanone mu minsi itanu kakaba gataye agaciro Bayingana Wilson ni umwe mu bakozi b'iyi kampani ya Oresido Business Group irimo gucuruza tuno dupfukamunwa mu mujyi wa Kigali avuga ko icyo bashyize imbere atari ubucuruzi ngahubwo ari ukubungabunga ubuzima bw'abantu
turimo dufite uburyo tutuzi cyangwa se ibiranga utumenyetso twatwe tutatutuzi kuburyo abari kutugeraho tutatumenye twatwe hanyuma ikibazo turi guhura nacyo harimo udusa nk'utwacu ariko mu byukuri company bifite uburyo yakoze udukoresho mu buryo bwihariye dutandukanye n'utw'abandi bagiye bapirata kuko nk'uko tubizi mu minsi ishize bitewe n'uko utudukoresho twagiye tuba dukeye harabagerageje kudupirata hanyuma natwe mu buryo twagiye tuduha forme harimo abagenda bitwaza yuko izo forme zisa nk'utwashize rero turiya iyo batuzanye tutatudutandukanya n'utwacu cyane ko utwo twe dukora tuba tutuzi iyo tubonye rero ari utwacu turabwira nibahiteho babona atari utwacu bakavuga ngo kuki tubasha kubasubiza inyuma kandi mu byukuri ibyo turimo dukora turimo turabikora mu rwego rwo kubafasha si business nk'uko abivuga murabizi ko mu bitangazamakuru byagiye binyuraho yuko igiciro cyacu ni 500 harabagiye batugura 1000 nazaho bagiye batugura ariko twege business barimo bavuga siyo ni mu rwego rw'igihugu kandi bagiye babisobanura inshuro nyinshi ko igiciro cyacu ari 500 Ibi bibaye nyuma y'imyanzuro y'inama y'abaminisitiri aho bemeje ko tariki enye z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka ngo no kuvuga kuwa mbere w'icyumweru tugiye kwinjiramo hari bimwe mu bikorwa byemerewe kuzafungurwa ariko hagakomeza ubwirinzi bwo kwirinda iki cyorezo cya coronavirus aho nta muntu wemerewe kuzakora urugendo atambaye akagapfukamunwa mu rwego rw'ubwirinzi bw'iki cyorezo cya coronavirus BTN TV Mu isoko rirangurizwamo ibiribwa rya Nyabugogo ndi Ndahiro Valence Papi.